Koko. Bikokora. Hano ko nakubwiye ngo ntihazagira umuntu uzaza araza gufata inkweto uzajya uramwiyama. Hari uwo wigeze kuzira? Ku munsi umwe hari uzazihara nka gukindu cyangwa kugutu. Zizazindi zawe zibaga hewe wazizana nkazigushonera ukamperekeza ukanjana akagafuka ku muhanda. Ariko nsa nta kuntu wandodora guno mupira hano ukokoresha korosha ukagudoda neza. Nabyo si sinabikora. Cunga nyine ngabikore ndagutwara. Mbikora urantwara. Ndagutwara. Ikibazo nuko iyo umuntu adodesheje umwenda urudodo rudoda rw'inkweto nyine ntabirambaga kubera ukuntu rubaga rukomeye cyane. Oya dore urudodo rw'ubwago rwiciraga umwenda. Dore hano. Ana yanjye nizi ntabashe kuzishikira. Dore nyine nsa dore urahera hano umuntu uri gutya utambikemo hano gutya na hano imbere, noneho hano imbere gutya hano gutya hano imbere nawe ugenda uraterateranya gutya aho hinye katurebe ubwo umupira ko ndi kumva guremeye. Ni mivovo wirirwaga muri kwikuba. N'uburere nyine uraterateranya uguhuriza ni ugushiramo ubuhanga. Ntaco ndabigukorera Rusiya naza nikorosho. Nta korosho ufite se? Ifite hehe? Fata shiramo tugenda. Nawe ndebera iyo nzoga iraho niba naraye nyimaze cyangwa ikirimo. Ndi gushidikanya. Yego. Amakuru. Amakuru ni meza. Muraho. Muraho neza. Mukomere. Bari bandangiye ngo musigaye mudoda inkweto. Turazidodaga cyane. None mfite udukweto tw'umushuti wanjye nje kudodesha yaratunije turacika. So. Subiza mu nzu nta kibazo. No. Rero nagira ndodere. Ubwo ndarudodera 500. Ego mana. So hashyiramo n'imiyaga kano kantu. Aka kantu kangana gutareba ntago ari kanini reka. Kandi ni bodaboda. Waja kugwidodeshereza ahandi cyangwa se ukagwidodera. Cyangwa mukazaje muraguriza ibyuma. Yego mana. Si ubwo mwavuze neza ko turi abakiriya. Si umukiriya niba ndi kuguca amafaranga ubwo ukumva nje ndi guhangana nawe. Aha ntago mpangana nawe akira. Ubwo nyine amafaranga yo guhura usoje. Yako byose bibagaho. Gazane. Ese umuntu yishyura mbere atarabona ibyo bamukoreye? Wishyuye mbere si wabi. Yego mana akira nsa akira. Akira nza nyaguhese bambe. Ubundi mbona amahoro ahinda. Ariko ndava hano ndujyanye. Nta kibazo ndayaguha. Si kuva aha ndujyanye se? Akira. Bikokora. Koro. Kanajya vi. Simbuka umubwire ngo ni nsabe. Umva rero. Simbuka umubwire ngo umeze gute se? Meze neza. Ewe sha barambwiye ngo iri iwanyu ngo hari insoresore ngo ziri gufata abantu ku ngufu ngo nka nijoro. Bibaza si umuntu w'umusore atinyuka agakurira amaguru y'umubyeyi akamujamo agakora ibyo arakora gute? Ubwo mwuka mubi gwaje mu bantu gute? Ntabwo bizwi ko bafunze. Bimaze igihe hashize nk'icyumweru birangiye. Wabonye umugabo se? Sibyo birakureba nsa. Wakora ibyo ukora iby'abagabo bizanye. Abantu baboga bagomba no kuganira. None se undi utafite umugore? Nyina rudode none se turaganira. Nababwiye ngo mureke turongorane mukanga narindagirane. Wese ninde wakwemera ndodera? Nanje simvuze ngo mwabonye nsabe. Ese wavuga ndodera? Hari ibi ndabikora ahubwo si bikurikirane ndujyane. Bura uzi ikindi kintu kihabaga. Nkubaze ikibazo unsubize umbwize ukuri. Ndamutse mbonye amafaranga ngakira. Nkaje ndaba mfite nk'amagazi ya nega inzoga mu nzu iwanje hangaha hakaba harimo amagazi ane. Nta wankunda. Ngaho mva ibitekerezo byawe amagazi. Nta no kuvuga ngo mbe mfite inka hari ijya gukamirwa. Dore usa nk'inyana. Amakazi. Doda ibyo dodamo amakazi ese kare yawe na so. Gira. None zina umusore afite igazi nka depo biri kuva hasi bikagera hejuru. Yaba ari umuntu uciriritse. Byo kunywa byo gucuruza. Nabaje kumusura akabakira. Akagira icyo aba. Ntuzo ni umushinga cyangwa ni ukwimya inda yawe. Cyakoze dore ico nkuboneye co. Wenda kubyubwiza byo da inaha urabahigaga. Narumvishe ngo na gitifu ngo ngaherutse ngo kuza guparika ngera hepfo muri ca kizenga kuvamo imodoka biragorana ngo nubiracaremo. Ari waje kureba. Nibyo pe uri menye hari uri mwiza. Ariko nawe cyese ndodera nigendera ugabanye umuntu ugabanye n'amagambo. Umutima ugiraga amagambo ugiraga ko wakiraga abakuganye. Bizatuma nawe utinda ku isoko. Nzatinde nkawe se. Oya, nje nsaba iby'abadamu ntabyo ndimo nta nubwo ari nabyo binanshishika. Muzananyange kuba munyangaga narabimenyeye. Hari umukobwa w'umwana mwabona ndi kuvugana nawe. Hari uwo mwana mwabona nishinzeho. Utabishinzaho ntabwo nagukatiye. Banza undodere. None se ko wankatiye urukumva arinde ufite amahoro kurusha undi. Ngo se ufite amahoro? Nturi kundebuka jiga. Ndacyajyama bakurota suzi ngo bimeze nka mbere. Utandota. None se wagiye kumenya ko gitifu yaje iwacu utareba amakuru. Ndotaga mukasha. Kugira ngo wemere ko ibintu nabihindi. Yego nkecuru we. Ahubwo n'ikindi kintu nanakumenyesha ku makuru bw'inaha muzaje muranamenya kuri Nsabi. Nsabi iby'abakobwa yabivuyemo ibyanje nakazi kandi akazi kanje ndi ku murongo guca ndicunganywe n'ahantu hava icupa gusa n'abakecuru riviza abakecuru bo mu mukashyaka se gomana uko bajyaga babivuga nka mukashyaka kuzinga umurusha ubwiza ko ari uko wenda inyuma mukashyaka ndodera nigendere mwana urabona ukuntu wanzigitaranyije mu magambo yahizehe rega nta korosha mfite. None se wansabye amafaranga nta kurusha ufite? Ntayo. Ni Rusi yibikaga kandi nta yari yaza ngo tuje mu kazi. None se umbwira ko nawe uhari nkarujyana ahandi urabona umwanya wanjye ruswa nta soni ukigira. Ubwo ibyo ngibyo ugiye kubivanga. Sa waramenyereye. Usigaye umenyera. Aho wantereteye nkaguha umwanya mpereza nuko turwana. Muzi ndaruko numva nkubwiye. Mva nyine mpereza hano. Ko gishura yagiye. Wajuroroha ko iki nta kimenyaga ko ari inzobe. Urabona ra ngo muzapfa mukize. Uzarubona wisha kuya. Ubwo uko tujanye n'ubwo umusirikare. Aka ntibarakanobara. Si uyu musega ngo ni Rusiya nukubera iki nagiye kumwitezekamo nakoranye na Rusiya nte mwabantu. Ariko nta kibazo. Reka ibi bintu bizahombe nibwo azabona ibyemezo yafashe ko ari ibyemezo by'imbwa atari ibyemezo by'abantu b'abagabo. Wambwira ngo nkoreye. Araza kubwire ngo none ko ndi kubona inkweto imwe ndiri. Kandi kubw'ibyago amaze amezi 5 ataje gushikiraga amase. Ubu guno munsi nibwo arumva yaza kugashikira. Ariko uzika abantu bigize ibisabo. Rusiya! Genda! Rusiya! Ariko niko nsa. Kugira tumanze tunakorane nina. Genda! Ariko ubu ibi bintu uzabikora kugeza sanga. Rusi nawe ufite umujinya. Uyu muhungu urukweto ko rwaye rwaracitse ni ndari umudode. Nawe ufite umujinya. Mfite umujinya zahubwo mukeye. Nanje mfite umujinya. Umujinya gwawe n'ugwanje rero umenye ngo biratandukanye. Nanje rero umenye ngo ubwo mujinya ufite n'ubwo nanje mfite. Umbabarire. Ntaho bihuriye. Shira hano 200 baguhaye. Uyu muhungu kuri urukweto rwe rwacitse ntaho nsanze ari ruzima. Ninde wundi ni rudoda. Ubwo ibyo bintu rukubihuriza hehe n'umujinya? Ndikubihuriza hehe none rwadozwe nande? Rwadozwe gihe ki? Usigara uje gutira ahandi amakorosho ukaja kudoza n'ahari. Sibo. Karame. Karame kenshi. Yego. Nigeze nkudode. Warandode. 200 baguhaye yaguhereje wagashize he? Kutagazanye muri business. Fatanyije nawe nterero. None nsa twumvikanye ko tujya turadoda nyuma bikagenda. Mbwira njyewe mfatanyije nawe nte. Ugomba kudoda cyangwa ndi nadoda tukagabana. Bikoko banguka nkwerekesha. Nugundi igende. Ufite ubwoko. Okay, nta kibazo setu. Setusiki. Igendere reka gende nta. Dore barayijanye hejuru yawe. Nibayijane cyangwa basige. Urukuje gutanga inkweto, urukunangira inkweto se warazidoze. Urujanye ruwari wabuze korosha. None nyirazo nazo biragenda gute? Uramusobanura ko rugiye. Naho ubwo uravuga ngo reba izi saha zigeze utari wazana korosha. None ufite umushinga wo kudodera abantu. Nyirazo iyo zimuhereza zose ari ibi. Nose ko rukumaro. Nawe fata nawe ariko rufata. Uretse nkwereke. Ariko ndi kukubwira reka ibintu. So ariko shawe waje. Saba wagiye. Ja munzu. Ja munzu. Koko rumenye hararonze. Asigara arasengera. Ariko bikoko ngwino hano nkubwire. Nsabi yagiye. Iyo nari hano nsabi nta bantu ubonaga baje kudodesha. Abantu baza kudodesha. Rero Rusiya, reka tujye turakorana ibintu byose. Ariko nibigera ku nzoga yanjye, umenye ngo ni inzoga yanjye uyubaha ukwawe. None si yenzoga yawe, inzoga si bikoko. Mbabarira, niwongere gusoma wona rimwe, ndakwinginze Rusiya. Ariko sinzi iyi nzoga ndi kukubwira ko ari ibikoko nsengere. Nje sinzi nta muguru umutsima duhura ku muhanda. Mpereza niyo nzoga. Nzoga ni iyawe. Ni iyanje, ninje wari wayimutumye. Mpereza niyo nzoga ni iyanje. Bikoko ni iyawe. Mbabarira. Umuhaye inzoga yanjye igikose tugabane. None si none we kutarubivuze. Rusi n'umunywa naguca. Wambwaho. Okay, nta kibazo niba ushaka ari guce tuja turabana twabana ko nta kibazo. Yego data we ni igiki nicaye mu bahu. Ewe. Bikoko. Mpereza urudodo n'icuma tuje mu kazi. Bikoko. Wampereza urudodo n'icuma nkaja kwishakira amafaranga ku mahoro. Sa urudodo ruriye. Ndikuzikorerwa nicayemo. Ibi byose singaruka hejuru yawe ahubwo hejuru yawe singaruka. Ariko reka dutuze hari igihe umunsi ari nago rwanyu. Reka tweze dutuze. Wavuga tugasatuye umufuka buri wese akaja adodera mu kwe. Niba ari nako unabishaka ariko nje nakureka tukanabikora nkuko bishaka. None bikoko nje nagira ute. Umuntu asigara aje gufata ibiraka. Nsanze yaradadikare umudugudu rwose nta muntu n'umwe ukimakaza. Bohitaga bamwe ngo nsabe yarabakoreye. Kandi twumvikanye ko niba umuntu mugenzi we udakoze agomba gusigira na mugenzi we nawe akagira ikintu afata. Zana urudodo n'icuma tuje mu kazi. Ndeba nkuru urukweto tanze. None ko utanze urukweto nyirarwo naza biragenda. Namajije kumenya ubwoko bw'ukuntu nzaje ndabana nawe. Narakumenye, usiya narakumenye. Bikokora ndahose, bikokora ndacecetse nta muntu n'umwe nkubise. Hari umuntu nkubise. Wampaye urwo rudodo nkagenda, niba udashaka kugenda kuransanga mu kazi. Uricaye. Nuko sini wicara ndagabana nawe gute kandi ngiye mu kazi ndi umwe tugomba gukorana turi babiri. Namenye ukuntu nzaje ndabana nawe. Ije imbere tuje mu kazi. Hari ibintu. Fata umufuka. Bikokora. Ubwo ba nyiri inkweto nibaza Bikokora. Urabambwirira ko. Urandukoraga amasezerano nje nawe twari twemerekanyije dore rusikoresha arayizanye. Ibande se bagukunda. Ni uyu iki ngikozeho. Ngukozeho wacana. Ngukozeho. Waje urubaha bakuru. Kandi bikokora. Waje urubaha bakuruta. Bikoko. Aha, yemwe tugende. Njyewe hari muzaza kumva mukuru kwikoreza. None se rero ni deni ikora umufuka nawe kaze nawe uri imbesire ariko none muja munaramenyera. Wantuka. None se ndi umuyede wawe. Tuka mukanya ndaba ndi kubona utangiye kuba nkuru pine utangiye kuba. None se wafata umufuka tukaja mu kazi. Ugenderera ate petit frère. None ni iki kiroso? Ndebere. None si none ariko sa nimuje murafata umuntu ngo mumufate nkaho nta kintu kimwe atari. Umuntu yakwinjira mu nzu akiryamira ariko na bakanaruhuka. Se uyu mwana bamuteye igishinge. Rusi. Ariko ndi kukubwira ngo niba ari ibintu twumvikanye, niba mfashe umufuka nkakwikorera nka ngaje mu nzu jyana. Ja mu nzu jyana. Genda ujyame. Ufite urubavu rwo kwanika mwazira nkari kwigendera. Ujyamusinzi. Ukora umufuka tugenda. Kusiza urudodo mwihorera Rusi. Wakwikoroka je yuraja uri kutugira inama business yacu ni ariko mwabana umwe rero birabintu reka nze nkubwire. Kureba we buriya umukobwa wishatse urukumva kwishaka nukugira nyine ubwo noneho ukazaja urahora imbuga yawe ikubuye inevuye urukumva hano se ibyo bintu nibyo ico gihe uba utari washaka utari wava mu rugo iwanyu ubwo ibyo ngibyo nibyo ndi kukubwira uba ugomba gukora ukiri iwanyu ubwo si byo nibyo ntabwo ari byo ngiye ikibazo mfite uri kuvuga ngo imbuga iyi mbuga mu rugo kuko nakubuye hasa neza iyo mbuga uri kuvuga ni uratangiye mbwira kwishaka niki kwishaka rero kwishaka ni nkaho nyine ubu uri kwisobanura kugira ngo aho ugiye kuzaja bazagusobanukirwe basanga uri umwari umwaje umwanda wujuje ibyangombwa byose mwese murabizi oya ariko ufite nyogosenge birakugora wanjye ufite nyogosenge byo kwishaka nyogosenge vuga ngo masenge wanjye nje nkubwire nyine uramufite ndamufite ugende urabasobanurira byumva ko nta kintu ajya mbwira iyo nzanye icyo kiganiro ajya ceceka ariko waruzi yuko iyo uri kubyibuka muhawe yaragiye arashaka uzi ko yashakiye kwa Rutema muri kubyibuka bagiye kureba kwaje basanga ni kwa kundi mwabaga muri ku ishuri bakababwira ati se umukobwa yaciye imyeyo nicyo nashaka none se nako nashaka kugira ngo mumenye none abazi byari noneho rero ibyo Diana avuze guca imyeyo aho uyiciye hakazaja harahora hakubuye wajya gukeneye ko hariya mu gasantere sinzi ko muza gusiga ntabwo ari ibyo ntabwo rada mu gisantere ntabwo bize ntabwo babizi aya ni butabizi watega amatwi hariya mu isoko abwire ikizamini ngiye kubaha mwebwe mugende ibyo bintu mubibaze ba nyogosenge niba bahakanira muzaze munyegere mu rugo buri wese ukwe nzaje ndamusobanurira uyu mukobwa umva nkubwire ye muhu ndeba wirore baby umva nkubwire ibyo bituzo uhora uza undataho bidafite n'ijana bidafite n'icyo bivuze uri kunyumva neza ndakwiyamye ntukaze unshingaho nakwanze rimwe nkwanga bwa 7 nkwanze n'ubu bwa 12 urumva urandorera buri gihe untangira hey umva rero nkubwira wa mutwaka umbwira iki mutwaka zanjye ntabwo ngiye kukubwira iby'inkundo ngiye kukubwira urwo rukweto waruvanye urukweto sibyo birakureba aho mba nagiye hose ubushinzwe kuhamenya ushinzwe kumenya mu maboko gute ibyo se birakureba n'urwawe rwaba atari urwanjye ibyo birakureba ni urwande ndetse nyine birakureba nicyo ndi kukubaza ushinzwe kumenya aho nagiye naho navuye urandorera narakubwiye ngo ndakwiyamye kugenzura cyangwa usabana n'ubundi sibyo nta gaciro ufite nta n'ikintu negejeje kukukuraho meza urukweto rwanje nisubireye hari urukweto wampaye hari urukweto wampaye uri kundorera ndakwiyamye n'ikindi gihe ahubwo se wampaye akayira nkigendera ndikukwinginga sibyo ariko nibibi nambara nibibi nambara ndakubwiye ko ngiye ntinyi. Ufite imbaraga. Kabiri kanga wagahungu. Kabiri kanga wagahungu. Kubabaza nyine. Urukweto n'urwa. N'urwanjye nyine ntabwo ndukuye sano. Uhagana. Urukweto n'urwanjye. Mpaka umufasha musenzi. Ayiwa none se kuri kumbabaza. Nubu ntabwo ugize ntabwo. Njyewe ukuntu ungana gutya njyana njye gucumyemo mu gisambu njyewe imwere 500. Tega amatwi ntabwo wikwije neza. Kwikwiza se ntabwo natambaye. Oya! Ibyo turi kuvuga none niba wenda navuze ko ari ukwishaka none nibyo Diane yavuze ntabwo wabisobanukiwe. Ese hari umuntu imikubuzo muri uyu mujyi cyangwa muri iki cyaro hari umuntu udafite umukubuzo si 500? Oya ntabwo ari ibyo ngibyo ni ibintu bya ngaho murase ku ntego muvuga umuntu abyumva. Ubwo nyine ni ibintu bya Kinyarwanda. Ajya gucyomye muri icyo gisambu yijyanye cyangwa ijyanye. Oya mureke mbasobanurire ngiye ukuntu nabyize. Mureke mbasobanurire ukuntu nabyize ni bukeya. Kagira inkuru rero tubwire Diane. Ari byiza kugira ngo umuntu ubivugira ahangaha ahubwo noneho uwumva nyisanzuye wazaza mbaza twenyine hano. Oya nta n'umugabo uhari tubwire. None nanjye simbizi ariko ziri kutwumviriza. Baguteye amatsiko pe mutubwire. Nanjye ariko simbizi. Singunyira mutema nta mugabo urimo hano nta muhungu urimo hano. Tubwire oya. Icyo ngicyo tujya turabasobanurira buri muntu ku giti cye. Noneho tugeze ku cico kuvuga ngo ugeze aho ushakira aho washakiye bazanye inzoga iwanyu bayizanye ikibindi bakiroboye. Biba bivuze ko utarinze ubusugi bwawe ngo bugereyo bukibumbye. Reba ibyabaye kuri Madrid. Abagabo bane bose reka tugakorera aha. Wayishira hano Madrid nyine Madrid uzi ko byamusenyeye akarinda kuva mu rugo rwari yashakiyemo kandi urugo rumeze neza shahu roza we irukaga amamodoka shahu we amagorofa wambwira nazasenya ko nifuza oya ariko mureke Roza wanyibongereza ariko wenda nanjye nindonka ndakugirira ra nijuje kukubudika aho ngaho musome cheers kubaga urukumva Roza interura bagakoresheje Roza simubaga muri nzasiba mu kabari kawe pe akabari nta kibazo nakagorora kabye barabona mu yumvire rarubona uruvuye iriya urumva navuye kwihingira ikiraka nakibonye yeraze watse ariko nyine reka kumbwira nabi niba udashaka kunsomya rero sigaho birangiye ariko birangira nta kibazo reka nze mbabwire Rusi neza kurusha n'undi ndora umukinyi Rusiya karame ndashaka kugira ngo muje muradoda mwigije hirya iyo sketa yanyu itandukane na kano kabari kawe. Yego pe. Ariko se ubu nyirabutare nawe agakanya araduhiye. Baturira imitsi gusa. Muno hari amagambo gabaga ari kugira ngo ngo ujye kumanza imipira ufite urwanda ngiye kudoda. Zana hano ubwo mufuka. Ubwo mupira. Ubwo mupira se ujya kugudodesha urudodo Rwanda. Sinonda mwiza. Izicuza n'amafaranga rero. Nzamunyine ni ideni sinjye simba. Nuja kugamuha ntuzagahe nsaba bari njuzaga. Ubundi ngiye ko muntu maga ndabishuza. Gira Roza bakomere icupa mubwire ko ari nje gutumye ndagamo. Nakubaza amafaranga umwihorere. Bro. Ngo rusongo mu icupa. Nabwiye Rusiya ngo ntireko aranyabiraho. Urumva igaruke. Bwira nyirabutara banguje 200 nayishere nanguze 100. Urebemo n'undi umwe anguze 100 aguzure 400. Ugamuhereza. Ngwasha! Nyirabutara. Ariko nanje ngiye kugura iyanje. Mwiriwe. Njye mubwira ngo ndamwiyane. Kumira sha. Byari imitsi y'abakobwa ntagararo. Genda ubwe ngo ntabwo akoranaga gakungu n'abasore. Ntabwo akoranaga gakungu n'abasore. Ariko nawe menyera igicucu. None sinari nkubwiye ngo. Rusiya. Rusiya. Karame. Ndodera nshaka izi nkweto zanjye kuzimfungira hano imbere gutya. Zana ndibyo ndabikora. None sizana amazi nkorera umukiriya. Suri kureba Roza. Mpereza mwereke. Ibi byose ubundi bishaka kuba nje nabibona. Ufite amafaranga ndaguca se. Nyine wowe turavugana nibikora neza ayo urance ndayaguha. Genda uragaruka kuzifata. Oya kandi nshaka kugenda nzijyana. Genda uragaruka kuzifata no si niba udashaka kundodera zana mpereza undandodere no sinimba na gahunda ufite. Sa akira nyidoderere. Ntabwo ndoderaga umuntu wananiranywe na mugenzi wanjye. None se ndi kukubwira sibyo ndi kukubwira ndi kukubesha. Nyine genda jewe ndakuzanira inkweto zawe uragaruka kuzishyura. No so wakwicara akazitegereza. Ariko si ye muhu. Ahubwo siga wishyuye ro. Muhereza ura mugore 400. Mwe 400. Izi nkweto urazidodera 400. Ariko si waje. Asi ubu reba do. Nugufunga akakimbe nugize. Nyine ndi kukubwira hereza roza ampereza ibyo urazidodera 400. Cyo muhagura muhasi agira ikintu nsukira. Kurusha kandi nanjye ndi kwikubaza. Mubwira mpereze ya 50 se kamusubize ntabwo mucuruzaga amatabi ko ngaho nyumvira kuzina n'Imana bikoko ari mfite kayanje bikoko mumere ibiceri ndabigusubiza rutaha cyo akira barabimuhera mpereze neza kurusha akiro ndaza bwira Roza mumera icyo gikoroto baguhaye mubwira ngo gandi ngo ni Rusiya ro umwegere umubwire umwegere zaniyo korosha kikoko ntabwo umutiki nyuma cyakira nyine nigendere ndaza kuzifata Rusi nyandonya gusubira bari kunuka wijire mumbwirire mbabara mumbwirire ubwo bari kugusuzuma nawe burana nawe uri kuvanga mu bicucu ukagenda ugapfa kumubwira Rusiya ndodera mvuye ndoro runshiki hugi Rusiya ndodana na rukwa vuba nacaga uru Roza muhereze 500 mwe 500 Korera Roza ni wowe wakunzanye ni weho toze Roza ninde nuwo mubyeyi waho ngaho no mukabari kajane bamuhizo kabari ni mukahe barakwebewe sibyo ukoreraga ibikurusha daramu harukururangije gira vuba ariko si wawe muhereje icyo ngaho none nanje ndarudoda rukumaze kugamo ariko nimuje murafata abantu ngo ntago umuntu ananira na rwa n'uyu nguyu none si uyu uziko ari umukozi wanje umukozi araja gukora gira vuba ndaho iyi nkweto niyo umuciye 500 gusa narinda muca ngahe 500 dodagira vuba ngo rumusubize ngo ni 5 nsabe none kari kavuze nje nkora iki iyo nzoga bayizanye usabire 500 ari Roza gira vuba uya buretse bazana inzoga ariko nyine turavugana rukoto n'ubwo nyine n'ubwo wanjye roza sinjye urusanganye kuva ryari wambara inkweto z'abahungu bamusenze none se kuzambara no kuzigendana bihurirayo ntabwo rwaba ari wabaye umusazi wo kugenda inkweto z'abahungu we nunyeresha musenze inkweto ntabwo rwawe muzajya mukangisha ibyo bibaraga byanyu wamuhereje mbona twumvikana wongeye kunyinira sumvishe amagambo mbwe mukanya sumvishe amagambo none se amagambo n'urukweto bihurira he ntugere no ngo ndacyagufitiye impamvu nkuko nari meze mbere umutima nawe uvandamo nkaho wikinye mpereza ibyanjye nga bifate vembere toka nawe musenze ewe ndoni wawe uko rumeze gusa ntiwarubona rugenda ariko ndi kukubwira mwe naguhereza inzoga ariko reka nyizanire ariko nawe niba umuntu aguherera gira vuba ndi kwihuta we rero umuyehova aka kazi buriya kabaga gakomeye nuko wenda tutabaga dushaka kugira ngo abantu bose ngo tubabwire tunabisakaze tuvuge ko akazi kaba katuvunnye aka kazi kanyu kabaga kagoye nuko iyo kuyitoda ni minota ingana shyiramo urudodo uruhingutse uruzamu nta kibazo humura ibi ntago si byo dukora izi zose zinkweto ubu nazo kumuvuga kosa gira vuba nyine ndi kugenda gira vuba nyine ni icyo ndi gushaka kuvuga aka kazi buriya kabagamo risi ikintu bitaga risi oya buratse niba ushaka kunywa nawe hamagara Roza Oya wazanira umukiriya oya byihorera kiri kukubeshya gira vuba vuba ndi kwihuta dore ibyo usomyeho mwa Niyande ugucuruza angahe se ho nanga niyo. Nanga gucuruza. Sha dodera ibyo usomyeho birangiye. Dodera ibyo usomyeho. Ubwo ndayabaza nde? Ndaguha. Cyangwa yabaze rusi. Uri gufata inzoga. Imiguri ibiri. Nari nazi n'inkweto ufite zacitse. Gira ndaguha n'urundi gira vuba. Genda uzane umufuka. Kwihuta we. Arahari urabikora. Tereka hano ku meza birangira. Ndarukora rurangira. Urarukora rurangira saka akazi nakawe none umukirano wawe. Ikiguza guhaye sico ndi gukonsoma kugira ndukore. Nico uri gukonsoma se wavuganye nawe. Ndabigumamo ndadura uko tugira vuba. Nezi nawe amafaranga uhaye gose ugatumijemo inzoga. Ndakubwiye ngo doda iby'inzoga unyweye ibindi unsubize inzoga yawe. Nzi nanje urukungurisha. Wiki? Nzi ibyo baguhaye kugira ngo udode nta mbibona. Azohora undebere. None saka akazi nakandi. Nakawe. None nyine wa nyine ngakore nkuko wari ugiye kugakora nkuko ico baguhembeye naco arico nanje ndi gukonsoma. Nuko nje. None naje kwirwa nicaye hano nta kintu naje gukora. Muradoda cyane mudoda. Buretse tsabe tumanze tubyumvikane. Ntabwo nivanga mu kazi kawe nawe nujuje ivanga mu kazi kanje. Niba nkubwiye ngo doda kusomeye uyiza ufata akazi none akazi nakawe. Wakanye ko inzoga ntayo wasomyeho. Inzoga nsomyeho bikoko ko wari uhari. Inzoga nsomyeho yari ingana gute? Vugisha ukuri uri imbere y'Imana. None sinsomyeho kangahe? Ngaho none uri inkubita nibijya kuri nkubita. Nazo akazi nakandi. Akazi nakawe. None wampayereje ibyo nkoreye. Wampaye ibyo nkoreye. Kwanza fata na rudodo. Ngiye kuguha igihano c'inzoga wasomye aha ngaha. Yakompe igihano. Ngaho noki. Hamagara tano yanjye. Ngombe Rusiya. Buretse nawe. Hamagara tano yanjye. Ushobora nyine buretse nkubwire. Muyeho. Rusi. Ngaho nonotsa ongera usome. Ongera usome hano hantu umuntu ahita akora akantu. Ngaho mumbabare mundebe. Nangahe? Ufite angahe? Ngahe utarareba naho rwacitse. Nyine ufite angahe? Ndeba aho rwacitse. Nose ni hehe rwacitse nta dodo. Reba nukuzenguruka rwose. Abantu. Icyagukuyemo n'ubwenge. Ndakubwira rwacitse hose no kuruzenguruka. Ndaruzenguruka bwira Roza guhereza ufite senyeza. Kuruzenguruka se ni 500 yo. 500 ntago bishoboka. Urushaka gutanga amafaranga atavamo n'icyo. 500 se nuko ndi kurugura nawe. 500 vugana na Roza birangire. Ngwino nkwereke mbese. Roza se niwe ndi guhereza. Ngwino nkwereke. Bwira Roza kumpera inzoga kuyizana hano. Roza. Genda Roza kumpera hano basukemo inzoga. Zana inzoga y'urudodo guru rukweto. Zana inzoga y'uru rukweto. Ko noneho nawe. Zana urwo rudodo badodere. Ngo zana inzoga y'urudodo ngo guhe ariko none. Ariko ntabwo ushobora. Oya ngo muzane urudodo rw'inzoga. Ngo zana urudodo. Rusiya. Zana inzoga ihwanye. Ariko si wewe ninde wanze urukweto. Ngaho mereza manu dode nyine. Ariko abantu bose yemwe babahaye inzoga mwana yakwishuye. Ngaho ibeje. None yanjunyweye. Yawe nyweye namaze kuyinywa. Sabe ninduranyishura. Ninde? Ninduranyishura. Nta mafaranga uhaye wa mudamu. Dore ngaranyahaye nyirabutarutse. Nakwishyura. Nurwo rundi waruma nka rudodo. Yaguzemo imigabane ryarira. Nurwo rundi waruma nka rudodo. Dwamaze udodo urwo ngurwo. Rume ndudodo. Dore. Bikoko. Roza. Zana urundi rukweto rw'inzoga. Zana mpereza inzoga cyangwa mukadoda. Mpereza inzoga. Tukigenda. Mpereza koroshe. Mpereza unyuza hano imbere gusa. Nta kibazo hano ariko ni 500 bose. Gira vuba vuba. Roza. Zana indodo ibiri. Inzoga zirahari. Mucunga nawe baragucanganya mu mutwe. Sindo wazanira rimwe indodo inzoga ibiri. Uraje urudodesha urudodo rw'imyenda. Inzoga zirahari ndaje. Iyo ni yanje. Reka kuyivanga n'ibyanza. Wibivanga n'ibya. Nzanira. Uyu mwanzi mwishuri. Iyi sikanda ariko sabana ntibari gukora. Zero wabaye gute? Uyu nyine nyandike kurinda. Wayibaza bose ko tukiri kumwe. Kano kanya ndagiye. Ubu ugiye kwizerera rusiye umukope. Nje sinubonye mwizi. Barankopye siri nyiri gutanga amafaranga nta gihari. Akubwiye ko ushaka kunyishura nibyo ndi kuvuga. Ariko si amafaranga garabuze mu rugo umufuka urusanzemo waburamo amafaranga. Nivyo koroshe ni dote. Sinsa ndaguma nambaye guca wamera onje. Uza kunyishura amafaranga. Uyu mupira zo. Wabwira Roza niba ushaka kugira bagukorere. Rusiye uyu uri kumbwira ngo niyishure. Uza kunyishuza amafaranga. Hadeni ngufite. Gira vuba vuba. Ariko buretse amafaranga yawe uragabona Roza wigira ikibazo. Uracuruza. Amafaranga namuhaye ntuzo kunsaraho. Amafaranga arahari. Ikibazo. Doda n'inyuma gira bandi kwihuta we. Hari ikibazo? Kandi gacupa mwana donda shiri. Nsa kakanya urukweto ndarukeneye ndagiye mu isoko. Ndahagara hano mve ryari ngeze ryari. Tunde biracamo. Nzi urukona ntari kubikora. Urukweto rugutira ese waba uzikorosheye 500. Genda ugaruka gufata runo rukweto. Nsa ndagiye. Genda. Ndagiye ninza ndaza. Umenye ko kandi nasize nkwishyura. Rugoko. Gira Roza. Ngo Rusiya ngo none Rusiya. Arahita amenya ico nshatse kuvuga. Roza. Ngo none Rusiya. Ngo none Rusiya. Rusiya bayi iki? Ngo none Rusiya. Niko kugaruka nkubwira ibintu. Nyuma y'iminota 2 ubu zirangije. Ndabumura nta kibazo bavuze. Kakagabo nakahe we. Nsa. Mbwira Roza. Ngo Rusi ngo bimeze bite? Nyine nari ntumye bikokora. Ngo hari umukiriya mu kanya saa 9 uraza. Nari ndi kugira ubu mukoreye. Mukorere iki? Nyine ubu ngiriye nk'ibisanzwe ni umukiriya araje kumura yamamaga. Nese hari umwayishuye. Ariko se nsabarabura amafaranga. Nsabarabura bari ngiyi. Yego ndabari ngiyi. Yego nta kibazo naha saa 9. Nta kibazo humura. Ariko tuje turakorana ne. Siburo. Ubonaga ntazatera imbere. Ku izina ry'Imana Rusiya nzatera imbere. Ese twe baduhaye tukanywa natwe twigeze Koko. Hano jewe na atachoka muri kano Arapfa. Mwiriwe. Wa mukobwa wa Tereza arashaka avayo. Sa. Ndumva kano kantu kari kuva ndi kugira ngo kadode gete gafatana neza neza nguzongere kuva. Uko nyine nje kwikopesha. Amafaranga gazana ku mugoroba. Naho nagukopa. Cyangwa uvugane na Roza niyemera kugukopa inzoga uyinzanire hano ndarudoda. No. Nta kindi kintu mwakore. We. Ariko nsazi ko mbona gutera imbere kwawe mbese ko mbonaga bizava ko. Ko nkurebaga nsabe nkabona wagira ngo uri ayi. Arambwiye ngo mu inzoga imwe aragaga. Nyine mubwira yizanize yizi. Ndakubwiye ngo genda umubwire ngo agukope inzoga uzagamuha uyinzanire hano nkududere urukweto. Bro. Arambwiye ngo mubwire ngo ngupe inzoga nzaza guha umujani. We warambwiye ngo nze nkukopeshe inzoga. Ninde uzanyishura? Je. Tani ninde uzishura? Ni wewe uragamu. Ni wowe uzishura? Mundebera kana kajya mu madeni kangana kuca n'izina ry'Imana. Uwo mwana ukwanga kugukopa nta mafaranga agira. Waho nyine uri kuyigura oya manzo waje kubwiza nsabu kuri uri kumworora kandi atari nsabu ikibazo n'uyu uyari gushaka kugurira inzoga. Oya ntago ariko njewe nsabarantu ngo mwikopeshereze inzoga nyimwe. Ukuva ko nyine urugore uri kwikopesha. Nimuhe nimwikopeshereze. Uzayakura he? Sanzagakura. None ngo wari uzampereza waruje kunyikopesha wari uzagavana he? Ese uzugota guciyanga? Gira Roza bari ugukopa iyo nzoga uyime. Urukorera ngahe? Urukweto. Urukorera ngahe? Sisenyi sase. Senyi sase urukweto. Byihorere. Atureba ahantu hasenyi. Chayimu. Yimu. Urangije ryari? Turamwishura ryari? Uwo mwana ntago akoraga mu binombe kuri uko umurwayi. Uyanyishura. Ikibazo uranyishura ryari? None turamwishura ryari? Mwamubwira mwavugana. Ari uri kuzimushora. Ro ni nyabona. Urabona ryari nyine? Ariko uyu mwana ni umukozi. Ariko mwihorera kombe mbese. Akabari ni akacu. Uyu munsi kunzi uburyo ndayabona mu mubanyi. Oya mureke tubase birago bitagorera. Twakubande kwisomera. Nacuruje umugoroba. Ndoza gurufasha ryari? Baranyakije nta n'umuntu nimwe ugeze yishora n'igice. Nugushira amasuka hejuru sha wacana. Ibyo waruje kudodesha tukabidodesha. Hari ibintu ndi gukorana nawe wamfasha ukandi. Nsano gushiramo amasupaguru n'intuza. Gaho simva hejuru ibingibi ntawe. Uze kurufata sangahe? Uze kurufata nimugoroba. Komeza uzamuke mu kabari ko kwa Roza. Haruguru nyine kwa nyine kwa komeza uzamuke muri uwo muhanda. Nawe urukunda bose nambaye ijipo y'umuhondo. Zamuka. Ikomwa. Ite byanyu. Ye? Niko komeje guturama nkaba ndi hara ku karago ngiye kuhapfira. Nta n'umwe mwavuga muti wenda hari ikintu akeneye, reka wenda turebe ukuntu twamufasha tumuhe ku mafaranga. Ye? Ibikoresho byanje nabibahereye ubusa. Wabaza Rusiya. Wabaza Rusiya iki bakubaza? Ndavuze ngo mumpereze amafaranga gabivuyemo kuva mwatangira kugeza izi saha. Kuva batangira kugeza izi saha se havuyemo iki ko bazaga bakicara ngaha bakirirwa bicaye bategereje abaguzi nta n'umuguzi n'umwe witeguye kuza gukoresha. Mbabarira wa mwana we. Ndavuze ngo ntabwo mwaba mukoreraga ubusa. Nzi ubu ninde wahagurukijwe n'umugambi wo kuguhombya cyangwa wenda kugira ngo akwereke ko ntaco wakoze ku buzima. Ariko wakwitonda mwana. Uko tugeraga ngaha tukabura abakiriya. Watanzitse ku maganzi nyina. Wamwana ko nkuzi. Narajye mumfatisha kwirwa ku karago njyamye kubera uburwayi. Mwumva kubwa munshoboye. He? Ubu koko kuba nyoga nyose kubera n'iserene nge no kwikubita hasi. Ndavuze ngo rero ibintu bitari byaba umumbwirire. Mumpereze amafaranga gavuye mwibi bintu. Shaka amafaranga nabi dore ngo uyu nsabe nagusobanurire. Mumpereze. Cyangwa se okay reka mbereke. Nimba mutagamaye ngamubwire Roza aminzoga ninywe bihwaniremo. Aminzoga zihwanye Roza. Roza. Mbaraho inzoga ya data uyimuri. Inzoga imwe nta nayinywa ndakaba ndamacenye. Ushaka se inzoga zingana? Se wowe wamugurira inzoga nzimuka uwo wamugurira. Muhe ebyiri uzimbareho. None uru rukweto nurujanye niki? Urwo rukweto rumuhera inzoga. Roza bikubesha ntabwo nafata inzoga ibiri hejuru koroshi kutadodesha. Enda muhe nurusi. Enda muhereze nuru arikinduri induri. Hari koroshi, hari urwembe, hakaba uburoso. Kata koroshi n'icicuma abiguhera inzoga. Izi ni imbusane Rusiya. Muhereze ugo ngugo. Fata nuru rudodo. Fata n'urudodo babiguhera inzoga. Sizane ndusema nubwo ngwaye sha. Afite urwagwa ruzima se? Ntaba ruzima se. Ibintu rero muri kunzanamo nta nuko ndigusobanukirwa. Bikoko. Nubundi bana bakirana bazagaruka vuba. Mumere nanje bakumpera inzoga. Agameza guzuresha abantu nibashaka banisindi. Ariko ubundi ro tubyumvikane rimwe muhereze izo nkweto zose. Abibare mu nzoga. Zanizi ndazimaze iki? Weho wabitangira inzoga, wabitangira inzoga. We mumubwira azana izo nzoga. Wase haguruka ukamubwira akazana inzoga. Ntaho bagiye kubikora. Nyine bazana amafaranga. Cyose mwamukoreraga inzoga. Abagore banyu murababwiraga ngo mucuraga iki? Wewe aga ugacuye muki? Yaga amagambo mabi mwana we. Yego.